urugendo mujye gufata rujye mu gihugu cya Libya n'umukino w'ijondoro rya kabiri muri Confederation Cup Rayon Sports akina iri hari Bengazi mugeze kuri kibuga cy'indege mujye guhaguruka n'umukino nk'abashinzwe iteguye gute twebwe nka groupe y'abashinzwe twese muri rusange twiteguye neza turi focus tuzi cyo ikidukuye hano kijyanye iri ya muri Libya no gushaka ama intsinzi ya mbere ku mukino wa mbere ibindi tukazabisobanura ku mukino wa kabiri ariko icya mbere umukino ubanza twakuyeho results nziza hariya hirya tugiye ni ikipe ko rwose umutoza yaberetse uko ikina ni ikipe mwabonye itabatera ubwoba nk'ariyo nyine bishoboka cyane ko mwayikura mu kajya mu matsinda navuga ko mbere byari biteye ubwoba ari nka mbere kavuga ngo ikipe muri Libya ibiki ariko iri ni ikipe isanzwe cyane no mu gitondo twarebye highlights zimwe na zimwe ama match bakinnye so ni ikipe twakina ni ikipe ifite element eshatu ziri danger buzi maintaininze wayifata ukayimaintaininga so ndumva tuzayitsinda ahubwo hariya dushaka kwitsinda nka kimwe ku busa tukadefana cyangwa tukanganya hano tukazayitsinda ndumva ari ekipe byoroshe kuyikuramo hanyuma by'umwihariko uri mu bakinnyi navuga ngo muri no minsi bari muri forme ya muri ekipe nationale uherutsemo kandi itwaye neza Rayon Sport ubanzamo ni iki watanga nk'ubutumwa ku bafana ba Rayon Sport bijyanye n'uno mukino abafana ba Rayon Sport icyo nabagira ni ukutushyigikira mu buryo bwose bushoboka bakatuba hafi kuko ntabwo bishoboka ko benshi twajyana ariko ndabizi ko tuzaba turi kumwe nabo ku mutima cyangwa mu buryo bw'amasengesho badusengere babane natwe mu buryo bushoboka kandi turabizeza kwitwara neza mu buryo bushoboka intsinzi ishobora kuba ariko tuzanganya ntabwo gutsindwa byo ntabwo birimo ni ugutsinda cyangwa kunganya murakoze cyane murakoze cyane